umva nzabana nawe mu makuba no mu byago. Imana izabana nawe mu byago no mu makuba. Nzamukiza muhe icyubahiro. Imana izamukiza imuhe icubahiro. Nzamuhaza uburame. Imana izamuhaza uburame. Kandi nzamwereka agakiza kayo. Haleluya. Imana izamwereka n'agakiza kayo. Haleluya. Amen. Amen. Naho twasoje. Noneho twihuta dusomeza buri aho ngaho none aho ngaho turi. Yego. Zaburi ya 92 turakuvuga ku mukiranutsi. Zaburi ya 92 ku murongo wa 13. Murongo wa 13 turavuga ngo umukiranutsi azashisha nk'umukindo. Umukiranutsi azashisha nk'umukindo. Azashyirwa hejuru nk'umwerezi w'Ilebanoni. Hejuru nk'umwerezi w'Ilebanoni. Ubwo batewe mu rugo rw'Uwiteka. Uko batewe mu rugo rw'Uwiteka. Bazashishira mu bikari by'Imana yacu. Bazashishira mu bikari by'Imana yacu. Bazagumya kwera no mu busaza. Haleluya, haleluya. Bazagumya kwera no mu busaza bwabo. Bazagira amakakama menshi n'itoto. Bazagira amakakama menshi n'itoto. Kugira ngo byerekane yuko Uwiteka atunganye. Byerekane yuko Uwiteka atunganye. Wanjye kuri Ndi Umukristo TV, reka nawe tumusabe abasuhuze. Natwe turabasuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro y'Imana nabane namwe cyane. Amen. Imana ikomeze kubishimira. Ndi umukunzi wanyu Rabani, muranzi mu rwego rwo gusenga, twirukana abazimu, dusenyera ibibazo bitandukanye. Ubwo rero twagarutse mu mavuta mashyashya. Imana ibagirire neza. Amen. Theo, reka ubanze dusengera ugange Imana Theo. Yes, reka mbasuhuza abakunzi ba Concorde TV show aho merose mu Rwanda mu ntara enye ndetse no mu mujyi wa Kigali. Ayo mahanga mumva ikinyarwanda ndabasuje. Imana amahoro nibane namwe kandi bahe umugisha nk'ibisanzwe. Ndiyatuma Imana Concorde nabasezeranije ko ntazajya mbicisha urungu. Niyo mpamvu nafashe urugendo. Yego niyizira mu karere ka Rubavu, aha duhagaze ni mu murenge wa Nyundo mu kagari ka Mukondo niba ntibeshye. Reka mfate umwanya ngushimire wakanze subscribe ukadushyigikira tukaba turi ku muryango mugari. Nawe ugiye kubona iki kiganiro bwa mbere ukayikandaho, ngusabiye umugisha. Yego turi kumwe n'umukozi w'Imana, reka tumusabe atwibwire. Yesu ashimwe kandi Yesu ahimbazwe. Mu mazina yanjye nitwa Ndirenganya Theoneste. Yego. Pasiteri, umugabo w'umugore umwe. Yego. N'abana 3. Yego. Bo mu mubiri. Yego Pastor Theo niwe turi kumwe, tuguhaye ikaze. Ariko ntabwo ndi njyenyine, ndi kumwe na mugenzi wanjye kuri Ndi Umukristo TV, reka nawe tumusabe abasuhuze. Natwe turabasuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro y'Imana nabane namwe cyane. Amen. Imana ikomeze kubishimira. Ndi umukunzi wanyu Rabani, muranzi mu rwego rwo gusenga, twirukana abazimu, dusenyera ibibazo bitandukanye. Ubwo rero twagarutse mu mavuta mashyashya. Imana ibagirire neza. Amen. Theo, reka ubanze dusengera ugange Imana tuyobore muri iki kiganiro. Karibu umukozi w'Imana. Kadusenga Imana, dushima Imana. Yego. Mana data twese uri mu ijuru, turagushimiye mu izina ry'Umwana Yesu Kristo rifite imbaraga. Tugushimira uburinzi bwawe bukomeye kuko abanye natwe waraturinze, ubishimirwe ubihimbarizwe. Ndetse wemeye ko uyu munsi wa none twongera kujya kuri urubuga kugira ngo tuvuge izina ryawe kandi tuvuge ijambo ryawe. Kandi turasenze ngo Uwiteka Imana Nyiringabo, ijambo ryawe ribe rizima kandi ijambo ryawe abararyumva ribabera ingingi izabageza mu bwawe bwo mu ijuru. Kandi Uwiteka Imana Nyiringabo, natwe twambika imbaraga, utubashisha udushoboze. Cyo duheje n'imbaraga z'abazimu n'abadayimoni, myuka mibi dukubise hasi, myuka ya kirogoya yarogoye ibiganiro byacu, yarogora ijambo ryawe, turayifunze mu izina rya Yesu Kristo. Kandi turasabye ngo reka ubutumwa bwiza abazabwumva buzabagure mu buryo bwo mu mwuka ndetse no mu mubiri. Izina ryawe ryagwa icubahiro. Urakoze, turangije tugushimira mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze. Amen. Amen. Yego Theo, watubwiye uti rwose nshaka yuko uyu munsi ikiganiro tugikorera mu cyayi. Kuri wowe icyayi ugifata. Icyayi urimo ukireba hano. Yego. Icyayi turakinywa. Ikindi cya kabiri, icyayi hano ni naturel nziza cyane. Kora ni naturel nziza, hari akayaga, hari amahumbezi. Na amahumbezi rwose ndikubereka. Duhagaze mu bukungu bw'igihugu cyacu. Yego. Ni byiza, mbese vraiment ari byiza. Yego. Imana ishimwe cyane. Yego, tugeze mu kwezi kwa kane, turi kwerekeza ku musozo kwako. Uvuga ngo kwezi kwa mbere, kwa gatatu, kwa kane. Turi kuryaho uyu mwaka. Umurimo w'Imana umeze ute? Dukurikije uko bigenda biza. Yego.
ukwezi kwa kane ndabona Imana yaraturinze yabanye natwe, yego, Imana iracaduhagazeho. Kandi turi gushimira Imana cyane, yego, kuko aho buriya nashatse kumva ko ushaka kumbaza ati mbese inzengero zibereye gucya bigeze ubu yego, bimeze gute? Abakozi b'Imana turi gushima Imana, yego, kuko ijambo Imana yaratubwiraga mu bihe byashize, ikatubwira ngo agatsima gasigaye nakabubasha Imana. agatsima gasigaye nakabubasha Imana, agatsima gasigaye kabubasha Imana, niko turi kujyaho. yego, kuba rero turi kukajyaho, niyo mpamvu turi guhumeka, turi haleluya, nta kibazo, ni amen. yego. Imana ishimwe cyane. Yego Theo, watubwiye ngo ntabwo ukunda yuko abantu bakubaza ibibazo byinshi, kuko turi kubaza ibibazo tuba turi kuganira ibyacu, atahubwo nge nkunda umuntu umpa umwanya tukiganira ku ijambo ry'Imana, sibyora? Nibyo. Reka twatake, yego, reka twatake kabisa, twe kukubuza umuhamagaro wawe. Urangije uratubwira uti n'ibindi bibazo mwabimbaza nyuma, ariko ijambo rya nyiri jambo namaze kurivuga, sibyo? niko bimeze, ngomba kubahiriza icyifuzo cy'umutumirwa. Ni karibu rwose n'umwanya w'ijambo ry'Imana, ariko reka dusabe Pastor Labani, umuyobozi wa Ndi Umukristo TV, abanze yagushyira imbere y'Imana. Mana turagushimiye, izina ryawe niryubahwe, wabanye natwe kandi uraturinda, utugiriye neza. Haleluya. Ushimye ko twagera kwa masaha y'uyu munsi. Mana turakunezerewe ku itariki waduhaye ngo twishimiremo mu kwezi waduhaye ngo tukunezererwe. Haleluya. Data turakunezewe cyane, izina ryawe niryubahwe. Haleluya. Girira neza umugaragu wa data, ushimwe Uwiteka, umugirire neza kandi umurengere. kubw'akagaye keza duhaye, ubutware bwa data watwase mwamora. tukaba tugiye ijambo ryawe data myiza yenda gutambuza. N'abari wawe ku izina ryawe, ijambo rigira ububasha. Haleluya. Rengera umwana wawe, murinde kongera, murinde kugabanya. Data wa twese myiza, meki gihe kigufi dufite hano, data wa twese mwamudukunda, unyemerere ubane nawe cyane, kuko uri Imana isumba byose. Mubere Imana, mubere umucyo, data wa twese myiza, umuyobore, kandi n'abatwumva nabo bagabane ku mugisha w'Imana isumba byose. Dufashe muri byose ni mu izina rya Yesu, amen, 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 amen. Karibu n'ijambo ry'Imana, Pastor Theo. Rero ijambo ry'Imana tugiye kuganiraho, turavuga ati umukiranutsi w'Uwiteka. Yego, umukiranutsi w'Uwiteka, yego, afite protection, yego, cyangwa se afite uburyo arinzwemo. yego. Urugero, ku isi tujya twumva abantu bafite uburinzi, yego, tukumva abantu bafite ubudahangarwa, yego, tukumva abantu bafite ibibashigikiye, yego. nanjye uyu munsi wa none nashatse kuvuga ngo ku muntu w'umukiranutsi, uburyo umukiranutsi arinzwemo, uburyo umukiranutsi Imana izamurinda kandi ikamurinda mu byago no mu makuba. Haleluya. Kuko ari igihe babona ibibazo byabaye ku muntu usenga, bakavuga ngo araretswe, bandi bakavuga ngo aratawe, ndaga batawe, nta nubwo abaretswe, ahubwo protection y'Imana ibimuriho, uburinzi bw'Imana bumuriho cyane. Reka dusome mu ijambo ry'Imana. Uko turagenda dusoma ijambo ry'Imana, tugenda turyumva, turagenda twunguka ku mukiranutsi. Yego. Tugiye gusoma Zaburi ya 91. Zaburi ya 91. Mwadufasha gusoma? Yego. Ku murongo wa 13 n'uwa 14 n'uwa 15 n'uwa 16 wo gusozera. Yego, Zaburi ya 91, duhere ku murongo wa 13. Yego. Uzakandagira intare n'impoma, uzakandagira intare n'imboma, uzaribata umugunzi w'intare n'ikiyoka, uzaribata umugunzi w'intare n'ikiyoka, kuko yankunze akaramata nicyo nzamukiriza. Uwo ni umukiranutsi turimo tuvuga. Yego. Nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye. Umukiranutsi yamenye n'izina ry'Imana, izamushyira hejuru, ndaga zaba hasi. Yego. Azanyambaza nanjye mwitabe. Kuko uri umukiranutsi, uzamwambaza Uwiteka azakuba. Duhere ku murongo wa 13. Yego. Uzakandagira intare n'impoma, uzakandagira intare n'imboma, uzaribata umugunzi w'intare n'ikiyoka, uzaribata umugunzi w'intare n'ikiyoka, kuko yankunze akaramata nicyo nzamukiriza. Uwo ni umukiranutsi turimo tuvuga. Yego. Nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye. Umukiranutsi yamenye n'izina ry'Imana, izamushyira hejuru, ndaga zaba hasi. Yego.
azanyambaza nanjye mwitabe. kuko uri umukiranutsi uzamwambaza Uwiteka azakumva. Nzabana nawe mu makuba no mu byago. Imana izabana nawe mu byago no mu makuba. Nzamukiza muhe icyubahiro. Imana izamukiza imuhe icubahiro. Nzamuhaza uburame. Imana izamuhaza uburame. Kandi nzamwereka agakiza kanjye. Haleluya. Imana izamwereka n'agakiza kayo. Haleluya. Amen. Amen. Naho twasoje. Noneho twihuta dusome Zaburi aho ngaho, none aho ngaho turi. Yego. Zaburi ya 92 turi kuvuga ku mukiranutsi. Zaburi ya 92 ku murongo wa 13. murongo wa 13 turavuga ngo umukiranutsi azashisha nk'umukindo. Umukiranutsi azashisha nk'umukindo. Azashyirwa hejuru nk'umwerezi w'i Lebanoni. Hejuru nk'umwerezi w'i Lebanoni. Ubwo batewe mu rugo rw'Uwiteka. Uko batewe mu rugo rw'Uwiteka. Bazashishira mu bikari by'Imana yacu. Bazashishira mu bikari by'Imana yacu. Bazagumya kwera no mu busaza. Haleluya, haleluya. Bazagumya kwera no mu busaza bwabo. Bazagira amakakama menshi n'itoto. Bazagira amakakama menshi n'itoto. Kugira ngo byerekane yuko Uwiteka atunganye. Byerekane yuko Uwiteka atunganye. Niwe gitare cyanjye. Niwe gitare cyacu. Ntarimo gukiranirwa na guke. Amen. Amen. Haleluya. Twihuse. Yego. Dusome Zaburi hano 115. Zaburi 115. Ku murongo wa 13 gusa. Yego. Gusa 13 gusa. Azaha umugisha abubaha Uwiteka. Haleluya. Azaha umugisha abubaha Uwiteka. Aboroheje n'abakomeye. Aboroheje n'abakomeye. Haleluya. Do pele vostade do painigrer. Do fine mostade do painigrai. Donge ndafashijwe ko navuze ngo tuvuge ku mukiranutsi. Yego. Bantu benshi bafite ibibarinze, abantu bafite ibintu bishikira bati ibi biraturinze, ibi biradufasha, ibi ngibi biraduproteje, ndaco tuzaba. Ndashaka kugutangariza ngo ubwire ngo n'umukiranutsi w'Uwiteka Imana na wararinzwe ndaca azaba kuko ari umukiranutsi w'Imana. Impamvu umukiranutsi w'Imana arinzwe, ijambo ryatanga ritubwira ngo azakandagira ikiyoka ngo n'imboma ndaco bizamutwara. Ngo kandi azabana n'umugunzi w'indare ndaco bizamutwara. Ikibazo dufite muri iri jambo ry'Imana cyangwa muri ubu buzima duhagazemo bw'isi ya none, ibiyo arabidusomera bakatubwira ngo tuzabibona tugeze muri paradizo, abandi bakatubwira ngo tuzabibona tugeze mu isisha. Reka twemeranye nabo uko babivuga, ariko yo ndashaka kubwira ngo hari iby'Imana turinda n'indare tukiri hano ku isi. Hari n'indare dukandagirana nazo hano ku isi zitujya Imana ikaturinda. Wowe duteza amatwi reka ngubwire ngo indare wakandagiye birashoboka ko bakuroze n'ibirozi ndi wapfa. Icyo gwari uguhangana n'iki n'indare. Umva nongera ngwibutse ijambo ry'Imana rivuga ngo tuzajya duhage. Birashoboka hari igihe twanyuze no mu nzara iteye ubwoba, ariko Imana irakurinda. Cyoga nawe wari ufite ibyo uhanganye nabyo, ariko nshuti yanjye ngwibutse ngo kubaha Uwiteka, yo baravuze ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Ndagutangariza kugira ngo nukiranuka uzaba ufite uburinzi bukomeye, kuko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo kuko wayikunze akaramata nico Imana izagukiriza. Kandi Imana nimara kugukiza izagushira hejuru, ntabwo izemera kuba uwo hasi, ntabwo izemera kuba uciye bugufi, ahubwo izakuzamura igushire hejuru. Ndagutangariza ngo wowe nshuti uduteze amatwi uyu munsi wa none, wemerera Imana, uyishakane umwete wawe, uyishakane imbaraga zawe, Imana izakushira hejuru. Kuko nukiranuka Imana ndaci izakwima, nukiranuka Imana izagufata ukuboko. Ndetse niyo yabwiye Serubabeli amubwira ngo Serubabeli we, iyo misozi iri imbere yawe nzayitsa, nzayiringaniza ataringaniye, genda hagize gute haringaniye. Nuko Serubabeli yarari umukiranutsi, ariko atari umukiranutsi ntaba yarabwiwe ayo magambo, ntabwo aba yarumvishe n'iryo jwi, kuko Imana avuga ngo nzabiringaniza. Ndetse irongera ibwira Kuru, iravuga ngo yewe Kuru we, ibimeze nk'imisozi ibifunze imbere yawe nzabifungura, inzugi nzazica
gucamo Hallelujah. kabiri. Ndetse aramubwira ngo nzakenyuruza n'abami kugira ngo ngukenyeze. Mu yandi magambo kuri yarimubwiye ngo nzakugira n'umwami. Donc iyo ubashe n'Imana igomba no kukugira n'igikomango, ikakugira umwami, ikagushira hejuru. Ariko abantu benshi muri kinyejana duhagazemo bari kwanga kubaha Imana, bari kwanga komatana n'Imana, ahubwo bagakora ibyo bishakiye. Mu kari kanya ngo Imana izatugira neza. Ndagutangariza ngo umukiranutsi n'umukiranutsi Imana izagushira hejuru. Hallelujah. Haleluya. Amen. Ku murongo wa 16 no atubwiye ngo izaguhaza n'uburame. Nukuri. Donc umukiranutsi ndazapfa gupfa. Ubu dufite ikibazo cyangwa ngo nta myaka 100 kandi ngo tugingisira turagiye. Wowe nibyo wibwira ko nta muntu wamara imyaka 100, ariko ndagutangariza ngo hari abazayimara. Yego. Hari abazayimara kuko nitwubaha Imana izaduhaza uburame. Ntago tuzakenyuka. Nukuri. Nubwo duhere mu tangiriro tukabara ibinyejana by'imyaka zagiye zigabanyuka, ariko umwana ikiremwa muntu kigezaho cicuza ngo nta myaka 100. Impamvu ivuga ngo nta myaka 100 nukuri mu byaha. Ubundi uri mu byaha usaza vuba, uri mu byaha upfa vuba, uri mu byaha upfukenyutse, uri mu byaha n'umuryango wawe ugusize mu bibazo. Ariko wowe ngwino ukiranukira Uwiteka gushire hejuru, Uwiteka guhaza uburame, Uwiteka gutambutse. Ndashaka kubwira ngo umukiranutsi w'Imana ararinzwe kandi azabaho kandi azarama. Twasomeza muri 92 havuga ngo azashisha ng'umukindo. Donc abakiranutsi turabyibusha. Haleluya. Paulo waraho yagaza aravuga ngo ndimureba uyu mubiri wanjye urimo usaza, ariko umuntana rushaho kuba mushasha. Kuko Paulo ari ubundi buzima yiyumvagaho kari kugana mu bwami, avuga ngo ngiye mu buryo bwo mu mwuka ndabyibushe, kandi mu buryo bwo mu mwuka ndi muzima. Kandi bavuga ko ari muzima nuko yubaha Imana. Ndetse Yobu w'Imana aramubwira ngo Yobu gukomera kwawe si ukunyubaha. Donc iyo ubasha Imana urakomera, iyo ubasha Imana urazamuka, iyo ubasha Imana nduba hasi ubu wo hejuru. Ndagutangariza nshuti yanjye, ijambo ratubwira ngo umukiranutsi azashigwa hejuru, azaba ng'umwerezi w'ireba none, kuko twatewe mu rugo rw'Uwiteka. Haleluya, haleluya. Tuzashishira mu bikari by'Imana yacu. Uretse no mu busaza tuzagumya kwera, tuzagira amakakama n'itoto. Ndabashaka kuvuga ngo mu busaza bwacu uko twubasha Imana ntago tuzagira igisuzuguriro. Nukuri. Ntago tuzagira igisuzuguro nk'uko abantu bamwe babikubwira. Hari abakubwira ngo uzapfa nabi, ukabona ko uzapfa nabi. Bandi bakubwira ngo ubuzima burangiye, ukabona ko ubuzima burangiye. Bandi bakubwira ngo ubundi birarangiye. Ndago birangiye. Ndagutangariza nimba wubaha Imana uracari mu gihe gikomeje, uracakomeje kubaho, uracakomeje gutera imbere. Humura, ndago uzapfa nabi, ndago uzapfa uri musabiriza, ntabwo uzapfa urimo utegeye amaboko. Ni wubaha Imana tuzagushingura neza. Haleluya. Haleluya. Tuzagushingura neza. Amen. Reza twasomye irindi jambo hara muri Zaburi 115 haratubwira ngo Uwiteka Imana azaha umugisha. Yego. Azaha umugisha abakiranutsi. Donc azaha umugisha abantu bakora ibyiza, ndazaha umugisha abantu bakora ibibi. Ndetse yavuze ngo haba bakomeye n'aboroheje Imana izabaha umugisha. Haleluya. Amen. Shuti yanjye, gerageza gukiranuka. Nukuri. Uharanire kuba umunyamugisha. Uharanire guhindurwa umunyamugisha. Nukuri. Kandi n'umunyamugisha ibyo uzakora byose bizemera. Yego. N'abantu bagutesha agaciro umunyamugisha ariko igihe kizagera baguha agaciro. N'abantu bagusuzugura ariko igihe kizagera bavuga ati uyu muntu ni umunyamugisha. Haleluya. Amen. Nibyo nagutangariza ngubwira ngo shuti yanjye, ndago tuzaba bo hasi, tuzaba bo hejuru. Haleluya. Nitwubaha Imana. Amen. Rero shuti zanjye duteranye umunsi wa none cyangwa duteze amatwi umunsi wa none, ndagushishikariza ngo umunyamugisha. Yego. Kandi ukora ibyo gukiranuka. Ubaho Uwiteka Imana, Imana izagushira hejuru. Ntago izemera kuba hasi. Yego. Kuko nasomye ijambo ry'Imana rirambwira neza ngo umubyeyi ngashobora kwibagirwa abana yabyaye, ariko twebwe Uwiteka ntago azatwibagirwa. Nukuri. None nimba Uwiteka atazatwibagirwa,
hari tukiranuka tukaba bakiranutse, Imana izakwirengagiza, oya, Imana izakujugunya, oya, Imana izemera kupfa urimo usabiriza, oya, izemera kupfa urimo uri kudandabirana. oya. Ariko nshuti zanjye mbabwire ngo reka tushake ukuntu twubaha Imana. Kuba Uwiteka nibwo bwenge. Haleluya. Ngutangarize ngo ubaha Imana. Ni ubaha Imana ndacu uzaba. Nukuri. Rero nshuti, reka tusenga Imana kubw'ijambo ry'Imana tumaze kumva. Imana ndangize mbifuriza ngo Imana mube abakiranutsi imbere y'Imana, kuko mwatewe mu rugo rw'Uwiteka muzashisha mu bikari by'Imana yacu, kandi muzagumya no kwera imbuto. Nubwo tuvuze kwera imbuto, n'abana bacu bazaba ari abanyamugisha, n'abana bacu bazaba abanyamugisha. Nasomye ijambo ariya mu Guteka kwa kabiri, uko ndashaka kurisoma ariko reka ndivugeho. Guteka kwa kabiri ibice 28 ku murongo wa 4 harimo ijambo rivuga ngo tuzagira umugisha no mu gitega cyacu dushiramo ifu, naho hazabamo umugisha. Bisha kuba mu yandi magambo ngo ntago tuzabura ifu yo kunywa igikoma, ntago tuzabura ifu yo kunywa umutsima. Ntago ariga twavuga ifu ukabona urayisuzuguye, ukabona ifu nduyaye agaciro, ukabona ifu kaba ifu. Ariko kuko ibavyanditse baravuga ngo kandi n'urubyaro rwo mu nda yacu narwo ruzaba urunyamugisha, kuko nitwumvira amategeko y'Uwiteka Imana. Doko kutumvira Imana nibyo bizadukururira akaga, kutumvira Imana nibyo bizakururira abana bacu ibibazo. Ariko nitwumvira Uwiteka Imana, abana bacu bazabaho neza, tuzabaho neza, tuzagira umugisha, nibyo gupfa dukenyutse ntabirimo. Nukuri. Navanga umukiranutsi w'Imana ararinzwe, umukiranutsi w'Imana nakomere. Birashoboka ko umusona n'ugukiranuka ukabona ibibazo ni byinshi, birashoboka ko ugukiranuka ukabona intambara ni nyinshi, ariko ndagutangariza ngo ubwo uca mu ntambara nugira ngo uzazive muri ushima Imana, nugira ngo uzazivemo uri kuvuga ngo hari Imana igira neza. Nawe utanga ubuhamya uvuga ati burya nabonye Imana ikora, nabonye Imana ishoboye, nabonye Imana irinda umuntu, nabonye Imana itabara umuntu, nabonye la Dauphine Bostado Penigre. Imana ikorera mu gihe, kuko Imana yacu ni inyembaraga, irashoboye bene data. Haleluya. Ndikumva ndigufashwa, nkomeje kuvuga cyane mwatuma bintu bimanuka. Reka turekera dusenga Imana, reka dusenga Imana abakozi b'Imana. Imana baho umugisha, kandi mbari cyo mwambaza kandi mbari ndaco mwareka tugasenga iki Imana. Amahoro Imana bane nama. Yego pastor, nta bibazo byinshi, ubundi kirazira gushyira komanteri ku ijambo ry'umushyitsi mukuru. Amen. Umushyitsi mukuru ni Kristo. Haleluya, haleluya. Mpamvu yo gukomantaho. Haleluya. Amen. Icyo tugiye kugusaba ni ukugira ngo utange nimero yawe. Hari abantu benshi bababaye, abantu bakeneye umuntu wo kuba bafatanya gusenga, sibyo? Ubundi umunyarwanda yavuze ngo abantu ni magirirane, ni ngira nkugire, sibyo? Ubu ushobora kujya aho ngaho kuba wakora ikiganiro wenyine bikakugora, ariko twaba turi kumwe watera haleluya nkakwikiriza, urumva? Ariko uri wenyine byakujena. Na gutya rero hari abantu bababaye, ari nayo ntego ya channel zacu, no mpamvu tuba twaje kugira ngo tubareba abantu Uwiteka asize amavuta, sibyo? Ku buryo wa muntu wigunza, hari umuntu kuvuga ati pe Mana yanjye mbabarira, uriya mukozi w'Imana umubwira nyitabe basi tuvugane iminota 5 ndumva mbohotse. Nicyo turi kugira ngo rero nk'umuhanuzi, nk'umuvugabutumwa, nk'inararibonye muri urugendo turimo rw'agakiza, hari uwakenera impuguro zawe, hari uwakenera ko musengana, watanga nimero kugira ngo muzafatanye gusenga, ubundi ugasenga tugasoza. Okay. Inomero zanje ni 07 8 6 27 27 9 6. Yego. 07 8 6 27 9 6. Ibana kuri WhatsApp? Yibana kuri WhatsApp. Imana ishimwe kuko nabo hanze nabo babona uko baguhamagara. Turabanya amasengesho nubwo tutivuze cyane, turi n'abahanuzi. Imana ibaho umugisha. Yego. Kadushima Imana. Mana data twese uri mu ijuru,
turagushimiye kuko uri data wa twese mwiza, tugushimiye kubw'ubushobozi n'imbaraga zawe udushoboje twaba tuvuze ijambo ryawe. Reka ijambo ryawe rigende rigira umumaro, ijambo ryawe rigira ububasha, ijambo ryawe abantu ribaye gukiranuka. Uhereye umunsi wa none urumvira ijambo rimukomeze kandi rizamwubake. Turangije tugushimira, ni mu izina rya Yesu Kristo turakoze, amen. Amen.